uwiteka kavuga aya magambo ngo mubaye abanyabwenge mwakwita ku iherezo. Imana ikavuga ngo dore ikimenyetso cya mbere kirasohoye. Yarababuriye, yarababwiye, yabagiriye inama, yarabigishije, yageze mu mahanga, agera mu isi yose. Amahirwe ya mbere nari umusazi, Yesu arankiza. Aho ntabwo byari byiza, ese byari byiza? Reka reka. Amahirwe ya mbere narubatse biranga. Imana yahambiriye amagambo, nanjye numva yuko atari Imana ivuza. Hari igihe baguhanurira watekereza igihe urimo. Nshuti zanjye, amahirwe ya mbere urakubitwa, amahirwe ya mbere ugatabwa, amahirwe ya mbere ugasuzugurwa, amahirwe ya mbere ukangwa. Najyaga kukwicara uruhande ugahita uvuga ati mu izina rya Yesu uyu ni umurozi se cyangwa ni igisambo, wari indaya, wari warahindutse gicibwa amagambo menshi kandi garukanye umujinya mwinshi n'uburakari, ije gusura itorero. Irababwira ngo igarutse nk'inyembaraga, irababwira ngo ije kurwana. Turabakunda. Reka twakire umukozi w'Imana. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Ajya ni mama Angel. Ndabashuhuje. Twaherukanaga kera, nzwi ku izina rya Judite, mama Mugisha cyangwa mama Angel. Kubanzi kuri ayo mazina ndabifuriza umugisha, vuga ngo muze twongere tubane mu butumwa bw'Imana, tubane mu mbaraga z'amasengesho, twongere dusenge, twubake umurimo, ndetse natwe twiyubaka mu buryo bw'umwuka. Imana rero ibaha umugisha. Ntabwo ndi butinde cyane, amazina nayo, ndi umukozi w'Imana, ndi umubyeyi. Imana yagiriye ubuntu, amahirwe ya kabiri iramunezeza. Nawe rero ushobora kuba wararize, ushobora kuba warababaye, ariko mu mahirwe ya kabiri Imana ikakunezeza. Imana ishimwe. Imana yarashekeje. Mu mahirwe ya mbere yari amarira, ariko mu mahirwe ya kabiri narasetse. Abadukurikira rero kankubwire, baba bakeneye kugira ngo bamenye ayo mahirwe ya kabiri ni ayahe, kuko benshi cyane ntago bakunze ijambo ry'Imana. Abandi baravuga ngo ni abatekamutwe, ijambo ry'Imana ngo ni iry'abatekamutwe. Ariko se wowe nk'umuhamya uri kuvuga cyangwa turi kuganira, abadukurikira kugira ngo bazabyumve nabo bumve ko Imana ikora, wowe ubwawe tubwireho gake. Njye nk'umuhamya, ni byinshi ntabwo turi bubyinjiremo, kuko ni birebire. Njye nabonye Imana ikora, igakora ku mugaragaro, ariko bitewe n'uko wayisenze cyangwa wayizeye. Iyi Mana nari mvuze mu mahirwe ya kabiri. Birashoboka ko mu mahirwe ya mbere wubatse inzu igasenyuka, birashoboka ko washatse urugo bikanga. Amina, haleluya. Ariko mu mahirwe ya kabiri ukubaka inzu igakomera. Mu mahirwe ya kabiri ukubaka urugo rukagira gute, rukaba ruzima, urugo rugakomera, urugo rwa nawe rugasurwa. Haleluya. Kandi mu mahirwe ya mbere utarasurwaga, mu mahirwe ya mbere nta muntu wakwitagaho, mu mahirwe ya mbere wari warabaye gicibwa. Imana ishimwe. Nta jambo wagiraga, warahitaga bakavuma, wahita bakakwinuka, wahita bakavuga ngo ubundi kiciye aha, wahita wakwicarana n'abana bakakwimuka, bakakwita igisambo, bakakwita umurozi, bakakwita ibintu byinshi bitandukanye. Ariko mu mahirwe ya kabiri, kuko wabanye n'Imana neza muri ya mahirwe y'umubabaro wawe, kuko wabanye n'Imana neza muri bya bihe wari urimo, mu mahirwe ya kabiri ukabona mw'Imana. Amina, haleluya. Rero mu mahirwe ya kabiri ngewe Yesu yanyubakiye mu rugo. Mahirwe ya kabiri Yesu yanyubakiye mu rugo. Mu mahirwe ya kabiri Imana yampaye umugabo mwiza, unkunda, dukundana. Imana ishimwe. Mu mahirwe ya kabiri nabonyemo kurya, mu mahirwe ya kabiri nabonyemo kwambara, mu mahirwe ya kabiri mbese nabonyemo umunezero. Haleluya.
nubwo bavuga ngo ni abatekamutwe oya tuvuga ibyo twabonye. Amina haleluya. Mahirwe ya mbere nari umusazi, Yesu arankiza. Aho ntabwo byari byiza, ese byari byiza reka. Mahirwe ya mbere narubatse biranga, Imana ishimwe. Ariko mu mahirwe ya kabiri ndubaka biremera, Imana ishimwe. Mu mahirwe ya kabiri Uwiteka angirira neza. Ndabyibuka ndi ku musozi wa Kinyamakara, ahantu ku Gikongoro, abantu benshi barahazi. Imana yahambiriye amagambo, nanjye numva yuko atari Imana ivuza. Hari igihe baguhanurira, watekereza igihe urimo, watekereza igihe wicayemo, ugahita wumva ko ibyo mbese ari ibipindi by'abahanuzi, mbese ukumva ni irari ry'abahanuzi. Haleluya. Mbese ariko wareba uburyo baguhanuriyemo ukibaza se ko nta mafaranga ngira, hakaba nta n'ikintu ngira ngo ndabaha, ibi bintu bivuye. Haleluya. Amen. Nindi ku musozi nari nkumazemo amezi 8 nibera mu ishyamba. Sinabavagamo, navagamo ngiye gusengera umuntu nkazagaruka. N'Imana yari ibaye intuje, mbese reka tuvuge ko ariho nari intuje. Haleluya. Imana irambwa ngo mwana wanjye nubwo wababaye nzakugirira neza, nzaguha umugisha, nzagusetsa, nzakwambika, nzakugaburira. Imbwira ikintu kimwe cyese gituma numva amatwi nyazibye. None irambwa ngo nzaguha umugabo wize. Ku mugabo wize, mugabo wize abahe? Noneho ndareba sanga nta cyangombwa na kimwe, Imana ishimwe, cyanyemeza yuko nabana n'umugabo wize. Hari igihe wirebaho nari umukene, baze nawe kuba mu ishyamba, ntugize ibyo kurya, ntugize ibyo kwambara, uri kugaburirwa n'abahagusanze. Haleluya. Irambwa ngo nzaguha umugabo wize kandi nzakunezeza. Irambwa ngo nzakugirira neza. Imana ishimwe. Irambwa ngo nukuri ndi Uwiteka nzabisohoza. Nyigisha ku mafaranga y'amoko yose. Irambwira ngo aya mafaranga uzayajyaho. Hamwe natangiye kuyajyaho, nagiye nanayakira ndayabara mu ntoki, kuko Yesu yagiye agira gute nk'uko yabimbwiye. Imana ishimwe. Rero isohoza isezerano nk'uko yabimbwiye, mugabira mumpa mugabo wize. Haleluya. Nta mashuri ngira, sinigeze ngera mu ishuri usibye Imana yigisha. Amen. Nari umugore ntago nari umukobwa. Haleluya. Nari umugore sinari umukobwa. Sinanabyita ko nari umufiyemere, oya nari umugore. Nimba nari mbyaye rimwe birenze kabiri, urumva nari umugore. Imana ishimwe. Mu gihe cyayo yateguwe, Imana irabikora. Haleluya, haleluya. Amen. Bajyaga bavuga impeta, nkumva ko impeta atari iyanjye, nkumva ko ibyo bintu bitanambera. Haleluya. Yavuga ubukwe nkayibwira ngo zabukorera abandi, njyewe uzanyihorere. Ariko isaha y'Imana igeze, Imana irantungura. Haleluya. Imana irantungura. Ayo niyo mahirwe ya kabiri nababwiye. Nshuti zanjye, amahirwe ya mbere urakubitwa, amahirwe ya mbere ugatabwa, amahirwe ya mbere ugasuzugurwa, amahirwe ya mbere ukangwa, ubuzima bukakubaho, umuryango ukakwanga, famiye ikakwanga, uwakubyaye akakwanga, isi yose ikakureka. Haleluya. Hari igihe kigera nimukarenganya abantu ukagera mu gihe abantu baguhaze, ukagera mu gihe abantu bagutaye, ukagera mu gihe abantu bagusize, ntukabarenganye ngo bagusize. Hanya wowe urikunze, icyo gihe nawe uba wiyanze. Yangiriye neza, yarantabaye, yangiriye neza. Muri ayo mahirwe ya mbere nabarirwaga mu myaka 60, 70. Nari umukecuru, ariko iyo bavuze ngo ndacyara akana gato numva bishimisha. Numva bishimishije. Haleluya. Muri ayo mahirwe naragiye, ibitugu birahetama, umugongo urizinga, mbese isura irahinduka, ku buryo najyaga kukwicara uruhande ugahita uvuga ati mu izina rya Yesu, uyu ni umurozi se cyangwa ni igisambo, ugahaguruka ukahunga. Amina. Haleluya. Ariko ndashimira Imana.
iri mu gihugu cy'ahera. Mu mahirwe ya mbere naciye muri bibi byinshi, ariko mu mahirwe ya kabiri nabonye Imana. Nawe nkwifurije amahirwe ya kabiri, wowe uri kubabara, wowe uri kurira, wowe uri kugira agahinda. Muri ayo mahirwe nagiye nyura mu ntambara zikomeye, ariko Yesu yabimazeho. Uyu munsi ndaryama ngasinzira, kandi ndyama heza, abana banjye bakaryama bakanezerwa, tukicara tugakina, tukumva ko ari umunezero. Mu gihe hari igihe nifuzaga naho mbajugunya nkahabura, ariko Yesu yampaye mugisha. Ni ukuri kw'Imana nezerewe n'ububasha bwayo, nezerejwe n'imbaraga zayo. Haleluya. Jya wumvira umwuka kandi ukunda ijambo. Ukunda ijambo nubwo umukozi Imana avuze ngo abantu benshi ntibakunda ijambo, ariko iri jambo niryo nazamukiyemo, iri jambo niryo nakuriyemo, iri jambo niryo nambariyemo imbaraga. Nkiva muri ibyo byose numvise ko ijambo ari ubutsinzi, ijambo ari ubutabazi, ijambo ari imbaraga. Imana ishimwe. Wikwitwara uko ubishaka cyangwa uko abantu babishaka, ahubwo genda uko Imana ibishaka. Imana ishimwe. Amen. Nugenda uko Imana ibishaka, izagukura muri bya bindi byose warwanaga nabyo. Nugenda uko Imana ibishaka, bazagutegera ku muryango bagiye kukwica, niwe ndi kunyuze mu gikari. Haleluya. Nugenda uko Imana ibishaka, bazagutegera muri korodoro unyuramo, ikunyuze mu muhanda kuko wagiye uko Imana ibishaka. Imana ishimwe. Cyangwa se guha umuherekeza, mutambukane muri cya kibazo. Imana ishimwe. Haleluya. Shimiye Imana rero. Njyewe ntago naza kuvuga ubuhamya kuko ni burebure, kuko Imana yankoreye byinshi bitandukanye, ariko mu mahirwe ya kabiri ndaseka, mu mahirwe ya kabiri nitwa Sheri. Haleluya. Uwari indaya, uwari warahindutse gicibwa amagambo menshi, ndetse bimwe abana bivuga ntarabikoze. Hari ibyo babavuga mutarabikoze. Ugira ngo byose babivuga kuko mwabikoze se. Haleluya. Ariko Yesu yagarutse afata ya kasike y'amabyi y'umwanda y'umunuko bagusize, akayikwamburana n'imyenda banduje. Uwiteka akaguha agaciro, mu muryango ukagira agaciro, mu rugo rwawe ukagira agaciro, muri famiye ukagira agaciro, mu bintu byose mbese ukagira agaciro. Haleluya. Ukagira agaciro ku mugaragaro izuba riva. Amen. Mwifurije guhabwa agaciro gaturutse ku Uwiteka. Mwifurije guhabwa agaciro utahawe n'umugabo wawe. Umugabo wawe yaguha agaciro, ariko ejo akakakwambura. Imana ishimwe. Nyoko wakubyaye ukakosa, akaguheka akakurera, yaguha agaciro, ariko ejo akagira gute? Akakakwambura, akaba ari ugusebya, akaba ari ukwanika isi yose ikakumenya. Imana ishimwe. Ariko dushimiye Data wa twese. Amina. Haleluya. Dushimiye Iyeri ishobora byose, kari yitanga agaciro, amahanga akabimenya, isi yose ikabimenya, igihugu kikabimenya, mbese u Rwanda rwose rukamenya ko wahawe agaciro. Habwa agaciro n'Imana mu izina rya Yesu, kandi mbifurije umugisha w'Imana. Tukiri aho, njyewe nkunda ijambo, ntago navuga ngo ndeke gusoma ijambo. Turasoma igitabo cy'Itangiriro, ibice 9, umurongo wa mbere. Amina. Haleluya. Haranditse ngo Imana iha umugisha Nowa n'abana be, irababwira ati nimwororoke, mugwire, mwuzure isi. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye. Uri dobene wa yasiremo, uri shaya dibiniku, uri mando yasika, uri revayisire mora shayene. Witwa Imana y'amahoro, witwa intwari ku rugamba, ugira neza rugacya bukira. Uri intwari, uri intwari mu mahanga, uri intwari mu isi, uri intwari mu bisi bose, uri intwari kandi uzahora uri intwari. Ndagushimiye kuko dibini waya sire mora shene dotari ene kwa mando yasika elevaisire mora shine meni yaskotoro witingi yasire ndakudidimini wayasire mora Yesu
kumva nyemerera ubane natwe utugirire neza uturebana amaso y'imbabazi uturebana amaso y'ubutabazi wongere udukoreho tubabarire ibyaha tubabarire gutsiranirwa udukureho umwanda udukureho icyangiro udukureho igisuzuguro mu izina rya Yesu sengeye abantu bawe sengeye ab'isi batuye isi sengeye abatuye isi yose sengeye abarwayi sengeye abafunze sengeye indushyi sengeye abashomeri sengeye abakene mu izina rya Yesu ngeri zose lasitopiniwa ndazisengeye mu izina rya Yesu nzihamagara imbaraga z'Imana nzihamagara ubutabazi bw'Imana amavuta y'Imana ngo yongere abasige umuco w'Imana wongere ubagaragareho mu izina rya Yesu lasitopiniwa ya zomeni shene dotaye elabini kuwa mando ya sika rireva ya sire mora ene kuwa mando ya dotaye ati nimuve ati mubyaha ati nimugaruke witeka kavuga ya magambo ngo mubaye abanyabwenge mwakwita ku iherezo mani kavuga ngo dore ikimenyetso cya mbere kirasohoye kandi ribini wa yasire gisohoreye ku bantu gisohoreye ku bantu kandi gisohoreye kuri benshi witeka akababwira ngo dore icyorezo cy'uburwayi bw'umutwe no mu nda bishajije benshi kandi dore biraje uzahagarara nabi wese uwo nguwo azakigwamo uzatazaba abane n'Imana ngo abe mu mwuka asenge azakigwamo witeka vugana namwe ngo dore Uwiteka lasitopini waya yarababuriye yarababwiye yabagiriye inama yarabigishije yageze mu mahanga agera mu isi yose arabigisha ariko mwanze kumva mwakunze imiya mwakunze iby'isi kandi rebone waya ibyo ntawe uzabitunga kuko devayisire cya mbere n'ubugingo cya mbere n'ubugingo kambwira ngo aho kurimbisha imibiri yanyu nimurimbisha imitima yanyu dore mwaridibiniwa mwarimbishije ingo zanyu murimbisha amazu yanyu murimbisha imibiri yanyu ariko ubugingo bwarapfuye Imana ikababwira ngo ni Imana igarutse kandi igarukanye umujinya mwinshi n'uburakari ije gusura itorero niwa yasire mora kababwira ngo ije gutsura itorero kababwira ngo igeze mu bashumba kababwira ngo igeze mu bavugabutumwa kababwira ngo igeze mu bahanuzi kababwira helasitopini wa yasire mora kababwira ngo abo bose bagezemo gihe cyanyu cyo guseka muntu wayitinze wagiye guseka muntu wayinambye wagiye guseka ariko umuntu wajyagiye wese dore inkota y'Uwiteka iramwagutsiye kandi iramubanguriye kababwira ngo akanwa k'Uwiteka karamwasamiye kandi dobini wa yasire mora irambiwe agasuzuguro muyisuzugura irambiwe ko muyibeshyera irambiwe ko muyivuga itavuze irambiwe ko muyisebya irambiwe icyubahiro mwayambuye kababwira ngo igarutse nk'inyembaraga irababwira ngo igarutse nk'inyembaraga irababwira ngo ije kurwana irababwira ngo ije kurwana irababwira ngo izanye imbaraga nyinshi irababwira ngo iriyisiye irababwira ngo iriyisiye buri wese yite ku iherezo rye buri wese yite kuri biniwaya buri wese yite ku iherezo rye hene kuwa mando yasika hene revayisire mora shitanga yasire mene kuwa here bini kuwa mando here vayisire here bini kuwa hatini wa yasire irababwira ngo buri wese niyongera afate igihe cyo gusenga igihe cyo nabere maso ubugingo kandi yite ku iherezo rye kandi revayisire mora n'igihe
igihe ebone wayasire ni igihe gikomeye ku bantu basenga dore irongeye dore barongeye enebo yasire mora hasenze intwari hasenze intwari hasenze intwari kuko utari intwari intwaranire zo zivuye mu nzira nizari zibirimo zishushanya kakababwira ngo nimube maso nimube maso nimusenge barindira abana barindira abatware barindira imiryango barindira ingo kuko devayisire muraba warinjiye devayisire kizira kinjiye ahera kababwira ngo buri wese nabe maso niko Imana ivuze. Shalom. amen. Amina. Imana ishimwe, ndabashimiye mu izina rya Yesu. Mukunde gusenga no kubana n'Imana. Yari Judith, umuntu wifuza ko twasengana. Nomero yanjye ni 079 633 637 012. Ku bantu bari mu bindi bihugu ni akamenyetso ko guteranya 79 633 637 012. Mwakira amahoro y'Imana n'umugisha. Amen. Senga. Data mu izina rya Yesu, sabiye aba bantu bose imigisha, imbaraga no gukomera, ubutware buturuka ku Mana n'ubushobozi buturuka ku Yera, ngo bubabeho, ububake bubakike, ubasenderezeho imigisha yawe, kandi gukomera kwawe kubabeho, urukundo rutarondereka bubagaragareho.